mu bihugu byose murimo umugisha w'Imana ugiye kumongera kumanukira isi. Ubuzima bwari bwarapfuye bugiye kongera gutangira. Oh haleluya, ibintu byanyu byari byarifunze bigiye kongera gufungurirwa. Hari ibintu byari byarafunzwe kubera iyi covid bigiye gufungurwa. Nabonye ibibuga by'imipira byongera kuzaho abakinnyi. Ndabona hari ibintu Imana igiye kugukingurira, hari ibintu Yesu agiye gufungura ku buzima bwawe, hari ibintu bimaze igihe byawe byarafunzwe, wagerageje uburyo byafunguka biranga, ariko mu mwuka ndabona Yesu akingura. Uyu mwaka Imana igiye kugukingurira wa mubyeyi we, uyu mwaka Imana igiye kugukingurira wa mupapa we. Ntabwo nzi ibyawe byafunzwe, ariko hari umugabo ujya ufungura. Inama zishobora gukora zo kugufungurirwa, ariko ntuyifungurwe. Rero hari inama yateranye mu ijuru igiye gutuma ibyawe bifungurwa mu izina rya Yesu. Niyifunga ntihagire ufungura, yanafungura ntihagire ucinga. Imana irafunguye, hari imiryango y'ubuzima bwawe Imana ifunguye. Oh haleluya, marayika aramanutse, marayika aje gufungura, itegure kwinjira. Haleluya, imiryango igikinze warashakishije biranga, ariko ndabona imiryango y'ubuzima bwawe ikinguka. Habwa umugisha mu izina rya Yesu, kuko marayika w'Imana akinguye ntawe uzabasha gukinga. Rero hari amabanga nje kukumenera utaruzi. Yareka mbashimire mwe mwese mukomeza gukurikirana Ihumure TV. Tubashimira ubufatanye bwiza bwo guhurikira inyigisho, ubuhanuzi, ibyiza byose binyura ku Ihumure TV, bitwubaka kandi bidutegura kuba abana b'Imana beza. Imana ibahe umugisha, kandi Imana ikomeze ibagirire neza cyane. Rero nk'uko mubizi turabakunda, tubahoza ku mitima yacu buri munsi. Duhora tubasengera kugira ngo Imana iduhe ibyo tubazanira. Jya ubasuhuza rero ni intumwa y'Imana Prophète Mugisha Gérard, narimbakumbuye cyane. Reka rero nsome ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye, kugira ngo uyu munsi ribafashe kandi rigire icyo rikora mu buzima bwanyu. Murabizi neza ko nababwiye ko tuza ahangaha kuri izi kamera ariko dufite iby'Imana yaduhaye. Imana itaduhaye ntitwabona icyo tuvuga, Imana itaduhaye ntitwabona icyo tubaha. Ariko Imana idutumye turaza tugatumika, hanyuma bakiriye ubutumwa Imana ibasohoreza ibyo yavuganye nabo. Reka dusome igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana, igice cyawo cya gatatu, umurongo wawo wa karindwi. Haravuze ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Filadelifiya uti, uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukinga ntihagire ukingura, kandi ukingura ntihagire ukinga. Aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe, dore shyize imbere yawe urugi rukinguye. Amen. Urugi rukinguye kandi ntawe ubasha kurukinga. Imana ibahe umugisha. Ni ubutumwa Imana yampaye ngo uyu munsi mbazanire, kandi Imana yambwiye ko ubu butumwa ari ubwawe, wowe udukurikiye. Kubera ko umaze igihe kitari gitoya hari ibintu byawe byifunze, wagiye kubona ubona birifunze, ubona birifunze, waragerageje rero kugira ngo urebe ko byakifungura ariko biranga. Niyo mpamvu rero Imana yantumye kugira ngo nkubwire icyo Imana igutekereza. Nababwiye ko nkorera mu rwego rwa gatatu w'abahanuzi. Aba ni abahanuzi begera umutima w'Imana, ni abahanuzi begera ahantu Imana iri, Imana ikavugana nabo. Rero nkababwiye icyiciro cya mbere cy'abahanuzi bakorera mu kirere cy'imigambi ya Satani, ntabwo ariho batura, ahubwo barazamuka bakagera muri icyo kirere bakabona imigambi Satani afite,
nibwo uzumva umuhanuzi akubwiye ngo ndabona ugiye gupfa, ndabona ugiye guhomba, ariko ntakubwira icyo Imana ivuga. Nyuma y'icyo gihombo, nyuma y'icyo y'urwo rupfu, uzumva umuhanuzi akubwira ati ndabona mbonye uhomba, mbonye wirukanwa mu kazi. Icyo ni ikirere cy'imigambi ya Satani. Icyo abahanuzi benshi nababwiye ko bagikoreramo akaba ari hatinda. Ntakubwire ngo mbese Imana iravuga iki nyuma y'icyo gihombo. Ntakubwire tese Imana iravuga iki kuri ibyo ngibyo ubonye. Ugasanga ati mbonye ibibazo, mbonye intambara, mbonye indwara, mbonye ibyorezo. Icyo ni ikirere cya mbere. Icyo kirere cya mbere kibamo imigambi ya Satani. Nababwiye ko ikirere cya kabiri ni ikirere cy'abera b'Imana. Abera b'Imana nabo basobanuye, nababwiye ngo ni igihe duhimbaza Imana. Tuba turi mu nsengero tugahimbaza Imana, tugaterana, tukumva amagambo y'Imana, ukabona itorero, iteraniro ryose ryanezerewe. Itorero ryose rimeze neza, riranezerewe, abantu baravuga ku ndimi, ariko ntawe uvuga icyo Imana imubwiye. Ukabona korari yaririmbye, iririmbiye mu mwuka, iririmbiye mu mavuta, abantu bakishima, bakanezerwa, bagatera haleluya nyinshi, ariko ntavuga icyo Imana imubwiye. Icyo ni ikirere cya kabiri cy'abahanuzi, ni ikirere cy'abera b'Imana. Aho ngaho iyo umuntu ahageze ntayishurirwa agira uretse kunezererwa Imana gusa. Ukamubaza ati ariko nta kintu ubonye, ati ntacyo mbonye. Nonese bimeze bite? Ati narifashijwe. Ni ikirere cya kabiri abera b'Imana bafashirizwamo gusa. Ntushobora kumubaza ngo uhishuriwe iki, wumvise ijwi rihe, we arakubwira ngo nanezerewe gusa. Umva uyu munsi iteraniro ryanejeje, uyu munsi naneze, nageze mu rusengero rw'Imana ndumva nanezerewe. Ati mushumba ndumva nanezerewe. Icyo ni ikirere cya kabiri cy'abahanuzi, ni icy'abera b'Imana. Aho niho bagera bakanezerwa, ukaba wagiye gusenga warubabaye, ufite ibibazo, icyo kirere ukagitwarwamo, maze ugataha wumva unezerewe. Ariko umuntu yakubaza ukumva nta ubusobanuro bwabyo wamubwira, wo gusa ukumva uranezerewe. Ni ikirere cy'abera b'Imana, niho amakorari aririmbira, niho iteraniro rinezererwa, muri icyo kirere cya kabiri. Ikirere cya gatatu narakibabwiye, ni ikirere umuhanuzi cyangwa umukozi w'Imana azamukamo. Ni ikirere cya gatatu, ni ahantu umuntu aba yegeranye n'Imana. Ni ahantu umuhanuzi aba yegeranye n'Imana. Imana ikakubwira amabanga ifite, Imana ikakubwira imigambi ifitiye abantu, kuko ibyo yibwira kutugirira ni byiza, ntabwo ari bibi. Niyo mpamvu tuzakubita n'abarakubwiye ngo dore urupfu, ariko kuko nasengeye mu kirere cya gatatu nakubwira ngo Imana iri kumbwira ko urwo rupfu igiye kurukuraho. Rero mu kirere cya gatatu Imana itubwira amabanga, Imana itumenera amabanga ari ku mutima wayo. Imana yacu ihimbazwe. Rero hari amabanga nje kukumenera utaruzi, kubera ko mporaho muri icyo kirere cya gatatu ntegereje kumva icyo Imana ivuga kuri Afurika, nkeneye kumva icyo Imana ivuga ku gihugu, nkeneye kumva icyo Imana ivuga ku itorero, nkeneye kumva icyo Imana ivuga ku bantu, haba ari mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Rero aho ngaho yuhari, Imana ikubwira amagambo, Imana ikubwira amabanga, ikakubwira ibyo igambiriye ku bwoko bwayo. Imana yacu ihimbaza. Rero nyuma y'ibyo abadayimoni bakugambiriyeho, hari n'ibyo Imana ikugambiriyeho. Ibyo rero ntushobora kubihishurirwa utageze muri iki kirere cya gatatu. Haleluya. Niyo mpamvu muri iki gihugu Imana impagurukije nk'umuhanuzi wo mu kirere cya gatatu, kugira ngo nkubwire imigambi Imana igufiteho. Sinje kukubwira ngo urapfuye, n'ubundi abapfa buri munsi barapfa. Nje kukubwira icyo Imana ivuga ku buzima bwawe. Nje kukubwira umugambi Imana ifite ku buzima bwawe. Sinje kukubwira iby'ibihombo, n'ubundi abantu barahomba buri munsi, ariko hari Imana ijya yenterivona, hari Imana ijya izamura umuntu ikamukura ku cavu, kuko uko niko ijambo rivuga, ikura ku cyavu ikazamura umuntu ikamwicazanya n'ibikomangoma. Rero dusomye ijambo ryo muri Yohana. Uyu Yohana najyaga kumuvugaho ibintu byinshi, ariko Yohana ni umwe mu ntumwa za Yesu yaciye mu bintu bikomeye. Nagira ngo mbwire abadukurikiye ko kuba wizera Imana ntibikubuza guca mu bintu bikomeye, ariko inyuma yawe haba hari umugambi w'Imana. Abantu bita ku bibakomereye, ntibite ku mugambi Imana ifite ku buzima bwabo. Rero Yohana Imana yari yaramuvuzeho, Yesu yari yaramuvuzeho amagambo akomeye, aca mu bintu bikomeye. Abize za teoloji murabizi, yanyuze mu gihe cyo gushyirwa mu ngunguru z'amavuta,
ntunguruza amavuta zivamo agezwe igihe cyo kujyanwa kujugunywa ku kirwa cyitwa Patimo cyari ikirwa cy'imibabaro kandi iki kirwa cyari cyaraguye abantu benshi ntabwo ari Yohana wari warajyanywe wenyine ahubwo abantu bose bangaga gutakaza imyizerere yabo batavaga ku izima bajugunywaga kuri iki kirwa ariko Yohana we kujyayo agezeyo Imana umwuka wera na Kristo reka mbwire umuntu unkurikiye birashoboka ko nawe uri mu mubabaro ngo cyari ikirwa cy'imibabaro ndareba abantu benshi bari ku birwa by'imibabaro hari imibabaro iterwa n'urushako hari imibabaro iterwa n'ubuzima ubayemo hari imibabaro iterwa n'ibyo uri gucamo hari imibabaro uhagazemo ariko kuri iyo muri iyo mibabaro nubwo ugaragara nkaho uhagaze wenyine ntabwo uri wenyine Yohana ngo yari ari kuri icyo kirwa ahagaraze ameze nkaho ari wenyine kandi koko yari wenyine kuri icyo kirwa ariko ngo ku munsi w'umwami ngo yari yibutse itorero ryo mu Efeso yari abereye umushumba yibuka uko amateraniro yagendaga yibuka umwanya wo guhimbaza no kuramya Imana reka mvuge iki mu bihe by'umubabaro wawe jya wibuka ibihe byiza wagiriye imbere y'Imana mu bihe by'amakuba yawe jya wibuka ibihe byiza wagiriye mu Mana Yohana ngo arabyibuka yibagirwa imibabaro imugose yibagirwa ibibugu byari bihari byamuryaga yibagirwa imbeho yari ihari yibagirwa izuba ryamwiciraga ngo kuri uwo munsi haleluya ngo ajya mu mwuka uyu munsi abantu bari bujye mu mwuka baraza kwakira urufunguzo mu izina rya Yesu kuko Imana yambwiye ngo hari ibyo igiye gufungura ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Yohana ngajya mu mwuka ngagiye mu mwuka yumvijwe rimuhamagara ngo humura Yohana nari narapfuye ariko noneho ndiho oh haleluya aramubwira ngo Yohana humura ndabwira umumama unkurikiye ngo humura nubwo abantu bakwanza ariko humura ndabwira umukobwa unkurikiye ngo humura nubwo wapfushije ubukwe n'ubu bukaba bugipfa ariko humura ndabwira uyu mugabo uri mu nkiko ndavuga ngo humura nubwo uri guca mu bintu bigukomereye ariko humura Yesu aravuze ngo humura mama Yesu aravuze ngo humura nubwo abantu bakuvuze abandi bakaguhagurukira n'abana wabyaye bakaba barakwanze ariko humura Dawidi yaravuze ngo ubwo data na mama bazandeka ariko Uwiteka we ntabwo uzandeka abantu bakureka abantu baguta abantu bakuvaho ariko hari umwe utazakureka uwo niwe ndi kukubwira ni ugiye guhaguruka ni ugiye kugira icyo akora mu izina rya Yesu Yohana ngo ari kuri icyo kirwa arabwira ngo humura Yohana oh haleluya reka mvuge ngo ni muhumure abari mu Rwanda abari muri Afrika abari Burayi abari muri Aziya ndavuze ngo nimuhumure rimba mwarizeye Imana ntabwo muzakorwa n'isoni nimuhumure abari muri Amerika namwe nimuhumure naho nimwisi ibibazo birahari nimuhumure Yesu ntabwo yabataye Yesu ntabwo yakuretse Yesu ntabwo yakwibagiwe icakoze inshuti zarakwibagiwe ariko Yesu we ntiyakwibagiwe Yohana ngaramubwira ngo humura Yohana umvi humure humura wa mubyeyi we humura shuti yanjye humura haracyari ibyiringiro Imana iguha umugisha Yohana ngo ahabwe ubutumwa bw'amatorero arindwi Imana ishimwe cyane Yohana ahabwe ubutumwa bw'amatorero arindwi oh haleluya kandi kwikunda umwana wayo Je ni kwinkunda nakwiriye narumugome nukwima Yesu ngwambambirwe ku musaraba muwo yacungu jayo maraso ziuko nanjye ndimo nzajya ndirimba urwo rukundo ndukwize mu isi yose mbese urukundo rw'Imana yacu
twagereranwa n'iki? Ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose. Muri icyo gihe ahabwa ubutumwa ari kuri icyo kirwa cy'i Patmos, Philadelphia. Yari iri guca mu bihe bikomeye. Iri torero rya Philadelphia ryari iri guca mu bihe bikomeye, ryari riri kunyura mu bihe bikomeye. Ibintu byose kuri Philadelphia byari bimeze nk'ibifunze, nta cyinjiraga, nta n'icyasohokaga muri Philadelphia. Iyo hari ahantu hafunze, nta cyinjira, nta n'igisohoka. Birashoboka ko Philadelphia yibazaga ngo ahari Imana yaradutaye. Philadelphia birashoboka ko yibazaga ati ahari Imana twakurikiye ntabwo ikiriho. Birashoboka ko Philadelphia yavugaga ati ahari Imana yacu yaratwibagiwe. Nawe ni kuri kwibaza muri Philadelphia hari ikibazo gikomeye. Mu yandi magambo, yo nta cyinjira, nta n'igisohoka, ubuzima buba bukomeye. Imibereho yo muri Philadelphia yari ikomeye. Nawe imibereho irakugoye. Yohana atumwa kuri Philadelphia. Uyu munsi ntabwo ndi gutumwa kuri Philadelphia, ndatumwa kuri wowe udukurikiye. Iri jambo ntabwo rikibwirwa Philadelphia, uyu munsi rirabwirwa wowe udukurikiye. Yohana igihe cye cyararangiye. Iki gihe ni igihe cya Profete Mugisha Gerard. Igihe cyo guhanura kwa Yohana cyararangiye, kandi igihe cyo guhanura Philadelphia cyararangiye. Iki ni igihe cyo guhanurira urugo rwawe n'ubuzima bwawe. Philadelphia yibaza ngo ahari Imana ntikinyibuka. Ahari Imana yarantaye. Ya Mana twakoreye iri he? Ya Mana twavugaga iri hehe? Iri hehe ngo idutabare? Birashoboka ko yari iri mu gihe cyo kwirwanirira. Y'urugi rucinze, abantu bagerageza gushaka ifunguzo. Hari abajya gucurisha ifunguzo zabafasha gukingura imiryango. Ndakubona nawe uri kwirwanirira ngo urebe ko urugi ruri imbere yawe rwakinguka. Wahamagaye abantu batandukanye ngo bagufashe kugira ngo urebe ko urugi rw'ubuzima nawe rwakinguka. Ariko kugeza uyu munsi byaranze. Birashoboka ko Philadelphia yari iri mu gihe cyo kwirwanirira, ariko muri icyo gihe Yesu amenye ibiri kubera i Philadelphia. Reka mvuge ngo Yesu azi ibiri kukuberaho muri icyo gihugu urimo. Ndakureba uri mu bihugu by'amahanga, ariko urugi rwarikinze. Uri umubyeyi, urugi rwarikinze. Uri umukobwa, urugi rwarikinze. Uri umupapa, urugi rwarikinze. Umaze igihe ukabakaba, wagiye ujya ahantu henshi hatandukanye ngo urebe ko urugi ruri imbere yawe rw'ibibazo. Urugi ruri imbere yawe rw'ibucene. Urugi ruri imbere yawe aho ngaho muri ibyo bibazo uri kunyuramo. Wagerageje uko bishoboka kose ngo urebe ko urwo rugi rwakinguka. Byaranze. Philadelphia ngo iri kugerageza, nayo yirwanaho ivuga ati ariko ahari hakozwe inama nyinshi muri Philadelphia zo kwiga uburyo bazamura ubukungu bwa Philadelphia, ariko biranga.
ari hakozwe inama nyinshi zatuma ubukungu bwa muri Philadelphia bwongera bukazamuka, ariko biranga kubera iki byanze. Yesu yamenya ibiri kubera muri iri torero, nk'uko Yesu nawe yamenye ibiri kubera mu rugo rwa, yamenye ibiri kubera mu kazi ka, yamenye ibyurimo, yamenye ibyuri gucamo. Yesu atuma Yohana, uyu munsi yatumye profete Mugisha Jera aramubwira ngo uwera kandi ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi. Hari ufite urufunguzo ukingura ntiyagire ukinga. Reka nkubwire ngo Yesu yakinze ntawe ushobora gukingura. Wagerageza, watabaza inshuti, watabaza abakomeye, wakirwanirira, wahamagara imiryango itandukanye, wahamagara abaterankunga batandukanye, Yesu yakinze. Wambara neza ntibabibone, waseka neza ntibabibone, wavuga neza ntibabyumve, Yesu yakinze. Ntawe ubasha gukingura. Yesu yakinze, uradepoza bikanga, abandi bagahamagarwa we ntuhamagarwe. Yakinze, abandi barashingirwa wowe ugasigara. Hari umwana w'umukobwa uherutse kuza arasanga kuri ofisi, arambaza ati profete ni karame, arambwira ngo kubera iki ntarongorwa, kubera iki abandi bakobwa bashaka jyewe sinshake. Arambwira ati nyitegereza. Ndavugane se uyu mukobwa noneho ni gatuma. Arambwira ati nyitegereza undebe ndamureba. Arambwira ati undebye urabona ndi mubi, nanjye mwitegereje nsanga rwose ni mwiza mu bakobwa bagezweho kuri iyi si, basa neza, mbona ko karasa neza. Arambwira ati cya mbere narize. Arambwira ati cya kabiri ndi mwiza ku mubiri. Arambwira ati cya gatatu ufite akazi keza. Kubera iki ntarongorwa? Nkabona abakobwa bari aho batanafite gahunda, batanasa neza nkanjye, barongorwa jye nkasigara. Hita nturika ndarira, ariko hashize n'umwanya ndaseka, ndavuga nti ariko koko kubera iki umukobwa adashaka? Nsenze Imana. Imana irambwira ati hari urugi rwe rufunze, urugi rwo gushaka kwe rurafunze, kandi ninjye ushobora kurufungura. Funga ntiyagire ufungura, yagufungiranye urya amadeni kayikuzu, yagufungiranye umva abantu barakuvuga karitsika bisobanukirwa. Yafunze abandi bajya kubyara wowe ntiyagire nijyamo ngo ivemo. Yafunze mwene Dawidi, umva nta n'ushobora kugusukira amazi mu kirahure. Umva yafunze n'ay'ubukode ntabwo uyabona. Umva yafunze urasasa ugasasa neza ariko umugabo ntabibone. Yafunze yafunze nta n'ushobora kuguha n'igiceri cy'ijana. Ariko abwira Feridiafia, arayibwira ngo ni jyewe ufunga. Reka nguhanurire, aramubwira ngo ni jyewe ufunga, ntihagire ufungura. Umaze igihe kinini urwana n'urwo rugi ngo rucinguke, ariko byaranze. Ariko arongera arababwira ngo, abwira Feridiafia, arayibwira ngo noneho igihe kirageze. Amubwira ijambo rya kabiri ari ryo yantumye, aramubwira ngo ni jyewe ucingura. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe ko igikingura.
Imana ishimwe kigikingura. Abarozi barakinze igakingura. Abapfumu barakinze igakingura. Haleluya! Iramubwira ngo nigiye ukingura. Ndabona hari ibintu Imana igiye kugukingurira. Hari ibintu Yesu agiye gufungura ku buzima bwawe. Hari ibintu bimaze igihe byawe byarafunzwe. Wagerageje uburyo byafunguka biranga. Ariko mu mwuka ndabona Yesu akingura. Uyu mwaka Imana igiye kugukingurira wa mubyeyi we. Uyu mwaka Imana igiye kugukingurira wa mupapa we. Ntabwo nzi ibyawe byafunzwe. Ariko hari umugabo ujya ufungura. Inama zishobora gukora zo kugufungurirwa. Ariko ntuyifungurwe. Rero hari inama yateranye mu ijuru. Igiye gutuma ibyawe bifungurwa mu izina rya Yesu. Niyifunga ntihagire ufungura. Yanafungura ntihagire ukinga. Imana igukingurira uwo muryango w'akazi. Imana igukingurira uwo muryango wa bizinesi. Imana igukingurira umuryango w'urubyaro. Imana igukingurira umuryango w'urushako. Ibyawe byafunzwe. Marayika aramanutse ngo afungure. Ndabona marayika afungurira abantu. Hari umuntu wawe wari uri muri gereza. Imana igiye kumufungurira. Kuko niyigifunga ntihagire ufungura. Ariko yafungura ntihagire ubasha gufunga. Imana irafunguye. Hari imiryango y'ubuzima bwawe Imana ifunguye. Oh, haleluya. Marayika aramanutse. Marayika aje gufungura. Itegure kwinjira. Haleluya. Imiryango igikinze warashakishije biranga. Ariko ndabona imiryango y'ubuzima bwawe ikinguka. Habwa umugisha mu izina rya Yesu. Kuko marayika w'Imana akinguye, ntawe uzabasha gukinga. Imana igukinguriye akazi, Imana igukinguriye business, Imana irakinguye ugiye kwishyura amadeni, Imana irakinguye ugiye gucira iyo ndwara, Imana irakinguye mu izina rya Yesu. Ndabona marayika akinguye, ubukwe bwawe bugiye gutangira wa mukobwa we. Bumaze igihe bwarifunze, ariko Imana ifunguye amakwe, Imana ifunguye amakwe. Imana irabufunguye ubukwe. Ndabona abageni benshi. Imana ifunguye amakwe ku bakobwa bari bakuze cyane. Ndabona Imana ifungura amakwe ku bakobwa bari bamaze gukura cyane. Imana ifunguye amakwe. Kuko ari ifunga ntihagire ufungura. Yanafungura ntihagire ufunga. Imana irakinguye. Ndabona Imana ikinguye. Ndabona Imana ikinguye umugisha ku isi. Nakubwiye ko ndi umuhanuzi w'isi. Ntabwo ndi umuhanuzi w'igihugu. Ndi umuhanuzi w'isi. Ndabona Imana ifungura isi. Isi hari ahantu umwanzi yarayizirikiye. Ariko umwaka wa 2022 uhereye uyu munsi mpanuye. Isi Imana irayifunguye. Ifunguriye imiryango y'umugisha. Mu bihugu byose murimo. Umugisha w'Imana ugiye kumongera kumanukira isi. Ubuzima bwari bwarapfuye bugiye kongera gutangira. Oh, haleluya. Ibintu byanyu byari byarifunze bigiye kongera gufungurirwa. Hari ibintu byari byarafunzwe kubera iyi COVID. Bigiye gufungurwa. Nabonye ibibuga by'imipira byongera kuzaho abakinnyi. Nabongera gusubira mu mastade. Nabonye imikino. Ya, nabonye ibibuga by'imikino byongera gukora. Imana yavuganye nanjye, irambwira ngo niyifunga ntihagire ufungura. Kandi yafungura ntihagire ufunga. Ndabona ibibuga by'imipira byongera kwakira abakinnyi. Ndabona abakinnyi, amakipe aturuka hanze aza mu Rwanda gukina. Ndabona ingendo zongera gukorwa. Ndabona ingendo zongera gukorwa mu mpande enye zose z'isi. Kubera ko Imana ikinguye.
Haleluya. Ndabona bashora mari bongera gushora imari. Ndabona bajya Dubai bongera kuguruka. Ibihugu baturi kubigendamo. Ndabona ibiterane byongera gukorwa ku misozi. Ndabona ibiterane byongera gukorwa n'amakonseri mu nsengero. Kubera ko Imana ije gucingura. Mu izina rya Yesu. Amen. Ndabakunda mwakire gukingurirwa n'Imana mu izina rya Yesu. Kampani yawe igiye gukingurirwa, uruganda rwawe rugiye kongera gukingurirwa. Ndabona amaboko ya Kristo hari ibyo yigijeyo ari kwigizayo imbaraga zatumaga hari ibyawe bikingiranwa. Ugiye kwinjira mu gihe cyo gukingurirwa umuryango. Ni ukuri, mugiye kwinjira mu gihe cy'iterambere, mugiye kwinjira mu gihe cy'umunezero, mugiye kwinjira mu gihe cy'umugisha, kuko Imana ikinguye ubuzima bugiye guhinguye, amateka yanyu agiye guhinduka. Ni mwakire umugisha, ni profete Mugisha Gerard. Ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima. Imana imahe umugisha, naho ubutaha Imana yongeye kugira ubundi butumwa impa kubazanira. Amen. Reka mbasengere. Urakoze Kristo. Humure n'ubuhanuzi. Ndagushimiye mwami. Iri jambo ngushimiye abantu kinguri, mbonye abanyarwanda, abanyafurika, mbonye abanyaburayi, mbonye abo muri Aziya, mbonye ufungura, mbonye isi izaho umuco ukomeye. Kugeza muri 2022, iki cyorezo kiraba kigiye ku ruhande, kuko cyari umwijima utwikiriye isi. Ariko ndabonaga uwo mwijima weyuka. Marayika arambwira ngo isi igiye gukingurirwa imiryango y'umugisha ufunze. Ndagushimiye ko ibi abanyarwanda bazabibona, n'abari hanze bose bakavuga ngo burya mu Rwanda hari umuhanuzi. Mu izina rya Yesu. Amen.